manuka ndabivuze rimwe kabiri gatatu manuka jya kuryama hariya nawe wumva ukuntu urya mbese iyi minsi yose ni uburyama erega utera ntukunda kuryama hariya mama oya nawe twanga igitanda ndambabarira hari umuntu yanga matora dodoma uyange manuka manuka ujye kuryama hariya ndabivuze rimwe kabiri gatatu manuka manuka bute karam ngwino na uryame hano wumve kundu bajya bumva nicyo kituma mubyibushye umwana wajya yananutse wagirana ibisheke byibyumba mumba bari mariko barambiye ngo nago twakwirwaho ngwino uryame hano ngwino ngwino uryame ndabivuze manuka nawe ujye ubwire mukuru wawe ko bakumanuye ku gitanda manuka uyu mukobwa ara kusuzugura nkinga ariko abakobwa bo muri imisira butaye n'urya nuro rukoti sinzongera kurubona wagira uragira inka cyangwa ihene n'uzongera kucyambara ndi kureba uryama udasenze uzazusenga izisheta nubamwo uzabone ko Imana izagufasha ndabona uturanye n'amadayimoni da tera tera kara iyo utaza kere ndaje kudusiga unse utera ibyo bitambaro bijyanye he si tugiye ku ishuri dore kuntu gisakira sanabi butera nonse nakwambara iki wase oya gikuremo nonse ndambara urasa neza gikuremo gusa urasa neza ako nonse ore bakunumeza ariko meze oya urasa neza nakibazo ukunda kwigira agacecu rukuntu tugende bisira dusiga ute banze subuge kujya he twase mubiye ko ngiye ku ishuri ntabwo muracyerekwa turi hafi tugiye gukererwa nashaka kukubaza wambaye gute iyi si yo nifomu muramukazi wanjye yanguriye nonese muramukazi wawe yakuguriye ikanzu ikuruta nimba ari ikanzu nimba ari ibiki simbizi ibintu wambaye ubwo ariko ubu bakujyanye mu mujyi kweri nkana urambara ibintu wagira uri mu giturage ntako mama yambaye neza yego ariko mwavuye he jya kwambara ibingibi yambaye hanyuma nawe yambara ibyo wambaye umwana wanjye ari kugenda ku ishuri wagira ni umuturage ntabwo ndi umuturage muhamagare muramukazi wawe ndamukeneye jya kumuhamagara ntabwo muri bujye ku ishuri umeze gutyo muregatete mama arabushaka yaraje karame ma ese amakuru ni meza urayi gute ni meza aya iwawe ni meza iyo wanjye ndagomba ibona ko ari meza kubera iki se ma navugaga iyi myenda butera ikuremo kubera iki kubera ndabwisa neza ndabimeze neza oya mwana wanjye ndagwara amasera dore ingweto yambaye none se we ntabwo ari wenyine washatse kwambara iyi myenda wajya ureka guteranya ariko iyi myenda wikuremo wihereze murumuna wawe n'ishakoshi murumuna azaza yayitwara umuhe butere iyi wajya ureka guhindura amagambo oya mbabarira umugabo wakorera amafaranga afite amafaranga asigaye afite akazi keza arakora none dore ukuntu umwana ameze nanjye ntabwo nanze ko afite amafaranga mbabarira umwana wanjye yaje mu mujyi yaje kwiga dore inzu ameze arimwo ariko dore ukunda ari gusohoka wagira ni masera agiye kwigisha nose urashaka ko abigenza ndebe iri ishakoshi y'ibitenge no mu giturage ntabwo namuguriye ibisa gutya cyangwa imeze gutya amafaranga arakubonekaho kuva hejuru na hasi ufite amafaranga ntumbeshye ntugire ngo ni uko ndi umukecuru fatiye ishakoshi ujya kutubwira mu rugo ngo ngwino ngo ubuzima bumaze guhinduka ngo ngwino mu rugo ni uku nguku umwamuzanye aze kuba dore inkweto yambaye uburebure
Niyo washatse izo nkweto ngo nizo zigezweho. None sinari kumubuza. Muzaza kunyambikira umwana ibintu bya ma diamond mu mugi mugira ma diamond. Muje kubimukuramwo abyambare murumuna wawe nawe yambare ibingi biyambaye. Mereza kwanze yisha koshi gute. Zan. Iyi niyo shakoshi yawe? Ye, fata. Uzaza utwara iyi ngi. Ni Shaneti yahoro urambaye ma. He, dore umwana wanjye ukunda meza. Zamuka, jya muri ibyo byumba byawe. Uwambare neza, umanuke. Jya kumuhereza imyenda. Oh. Butera ari he? Butera tebuka. Nuko ma. Nabona umeze neza. Ubu ugiye ku ishuri koko. Urese nzakushakira nawe agashenete, ngushakira amahereni. Mu mutwe wihangane. Nzabwira musaza wa kwa gatandatu nanjye ndashaka zanjyane muri saro ngo bajyane abantu muri saro. Tuzajyane. Ubwo uragiye ku ishuri. Ni byiza. Ni mugende. Urakoze. Uranezerewe? Wase turavugana kuri telefone. Muravugana kuri telefone kubera iki? Mwavuganya aho ngaho. Hoya nibyo ndi bumugira nzanira. Mugende mudakererwa ariko wase. Nashaka kukubwira abana bagiye ku ishuri, si byo? Yego. Uriya muramukazi wawe ukuntu yampaye isura ureba ko wambaye neza nawe. Yego, nta kibazo. Rero ndashaka kumubwira umugabo wawe. Kandi ntugire n'imikino. Sinjya nseka njyewe. Kandi shaka ibintu bigenda ku murongo. Ndashaka kumubwire kwa gatandatu uzanjyanye muri salo. Ndashaka hari imyenda bavuga ngo ni bazerishi y'abakire. Niyo shaka ajye kungurira n'inkweto nziza. Sinzongera kwambara izi nkweto ndazijugunya. Burya muvuga ya yindi basukamo imyanda ni ngo ni ibiki? Ngo ni trash. Ujya uri kumusubiza inyuma kubera iki? Ngo ni mu trash. Nzabijugunya muri trash. Ndashaka inkweto nziza n'imyenda za zindi z'abakire. Bavuga ngo nimba numva ukuntu babivuga ngo ni bazerishi. Niyo shaka kwambara kandi nawe urayifite, si byo? Ndamubwira nta kibazo. Ok, urakoze. Nawe urakoze ma. Subiye mu gikoni. Ok, unzanire icyayi. Ndombolo ya solo, ndombolo ya solo, ndombolo ya solo, ndombolo. Fabrice, gira vuba uri kuninza. Ngiye kurangiza. Aya masaha yose ntago wari warangiza koko? Niko natumiga nataka maliza, ngiye kurangiza wase. Utaenda. Uri kuninza ahantu ngomba kugenda nonaha. Wase ugiye kujya he? Ntabwo washinzwe kwamenya. Fabrice, waranje koza iyo modoka? Yego. Nicyo ratanga ukundira Fabrice, wowe ukeneye gift. Uwase ndashaka urufunguzo rw'iyi modoka, ndabona ariyo Fabrice ari gukore ari gukoramo isuku, ndashaka urufunguzo. Narwo nguhaye. Ndavuze ngo nimbara rimwe kuri gatatu utaramura urufunguzo, Uwase. Ndagenda mbibyire mama ko ari modoka ye niyanjye uri gushaka gukinira. Iyi ntabwo ari iyo modoka muna, iyi ntabwo ari iyo modoka yawe. Izi modoka zose, iyi zose kutajyanye yawe. Iyi se nani yawe? Ni iyo Damascene yanguriye njye na mama. Mpfanye ne ko ari Damascene ntabwo ari wowe. Nambe nanjye Damascene musaza wanjye, wowe se ninde wawe? Hey. Kuva mama waza usigaye wikora ukuntu. Umva ntabwo nshaka. Ntabwo nshaka kuvugana nawe amagambo menshi. Gute nta rufunguzo nguhaye. Ndi bubare rimwe kuri gatatu be wamara urwo rufunguzo. Iyi modoka Damascene yavuze ko ari iyo nzajya nigiraho gutwara imodoka kukubera nshaka yirirwa kukazi. Ari ndi kwigisha, ndi bwigishe njyenyine. Gute neza. Una munsi niyo ngiye kwigishwa imodoka. Kandi iyi niyo nshaka. Rimwe kuri gatatu ube wamara urwo rufunguzo utarumaye ndi buhamagare mama. Iruka ugende, iruka. Wanatinze. Rimwe ndashaka urufunguzo.
kuva mama kabiri imurufunguzo narwo nguhaye nago ndi bubuge gataka fatisha onga nyoko ubwo ni ndutere urufunguzo wase ngo nurutoragu inde nago narago kimisi warangije yego none se ugiye kujya ngiye gukora akazi muru akazi kahicara hano hano wase arabikora byose icara hano uno munsi tujye gutwara imodoka urabizi kabutera urabizi ako Fabrice kuri kwikora nkaho utazi ko mama wanje yaje dore namba imyenda inkwiriye urasapa kuvuga utera na watakana nipa chakula sine kwa kuibia ibyo byirangiye ibyo bikongomane byawe nabyo nzi ubu ngubu tugiye gutwara imodoka kado tangire oya nago ari iriya ni iyi none se nagura uri birasa ni iyi nuko rero uziko ari yo utera ngira urabizi ambara umukandara umukandara nje nicara imisi yose hariye inyuma umva fata iki kintu cyambaye utera wowe waje mu mugi hano ya jana utangire kumbira amagambo ubwo urashaka ko polisi aza akadufata ah utera nawe wagiye ugabanya ibyo biturage byawe bye tuguri mu bigi kora gutya Fabrice nuko bambara umukandara utera nawe nuko bambara umukandara okay reka rero twige kwatsa imodoka cyangwa batangirira hano oh yeah hariya kutaya kutari kwako so bavuze ngo urabizi wose nago ubizi oh yeah none suza koze imodoka utazi kukwatsa njewe ndi umukozi nago ndi umushoferi mana we reka dupi oh yeah utera Fabrice usigaye ubona ibiri kubera muri iyi nzu muri iyi minsi njyewe bimaze kundambira nanjye numiwe kabisa uzi igihe mwagiye ku ishuri ibintu uriya mukecuru yambyiye ngumva rero nkubyire wa mugore we ngo ndashaka kubyira umugabo wawe aze kunjyana kuri saro angurira imyenda ngo yitwa niba ari amabaze cyangwa amasuperi ngo kandi ntiwibagirwe umbwire ko nshaka amafaranga ahagije ndashaka gushyiraho inzara nziza ngo bansigire verini imwe ya jeri itajyivaho urumva yibonye mwiki yantegetse arashaka mite mutekera urumva ngo Fabrice ntihagire ikintu ari bukore cyitwa mu byombo nze noza ibyombo niyo mpamvu wasanze nkisa gutya nawe yumvire ibyo bintu tuzabivamo kabisa ushaka ukuntu uri buvugane na genda ashaka kumubwira njyewe amvire muri iyi nzu agende ni narabibyiye umugabo wanjye ariko umugabo wanjye yarambwiye ngo nzagusubiza nta kintu yigeze ansubiza agusubize neza kuko ibi najya nkorera mu cyumba murekatete ni Imana ibizi wamenye yuko nsiga ndyama hasi none se wabigenza gute yaje gutegeka we n'umukobwa siga ubona uko umukobwa we yifata sha byihoreye ese uko wagiye ku ishuri we byagushimishije ukuntu nagiye nambaye bansetse ku ishuri bavuga ese uwase wabaye iki umva ni ibintu nyine bidasa numva ko nta nubwo nasubira ku ishuri ibaze ubu njyewe ndi kwibaza ibintu nazakora ibintu ndi bukore kugira ngo uriya mukecuru amvire muri iyi nzu kabisa ushaka ibyo uri bukore simushaka muri iyi nzu simushaka muri iyi nzu ndashaka ko amvira muri iyi nzu njyama mbabanye ariko ubundi reka mwereke harya mugabo wanjye ari hanze ari gukoresha imodoka hanze reka nze mwereke murekate kora ibyo ukora kabisa ewa ajye kwarambira
ntago ndi ubishobora ntago ndi ubishobora uzi ibintu giye mama wankoreye akoze iki kandi mama warantutse arankubise nge ntago nabivamo nge kubera iki njyewe simbizi yambyikerekeye n'amafaranga ndamubwira ngo ndamafaranga mfite atangira arankubita arananuka nge ntago nzabishobora aragukubita yankubise akore iki yankubise arananuka ngo ndikigenda ubwo se nge naje gushaka nawe kubera kunuka yaje kunaje gushaka nawe kugira ngo mbuze n'amahoro nge ntago ndabivamo rekoze mareke ndaje Maman! Maman! Karame! Agose, maman, il vient de me convenir de changer. Ibichi? Il vient de me convenir de changer. De Kumoko, Ibichi? Je suis en train de me convenir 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 Gunhari vindo na mukose na mukose. Aje hanze ari rango uramukubise ngo urumo kumutwe. Babarira iyo ni mitwe. Iyo ni mitwe bari guteka uwo n'umurumuna we. Ahari nuko namutumye uzanjyanye muri saro kubera wanguri uyu mwenda urabona ukuntu merewe. Eh nu yumvise ishari kubera uyu mwenda ndabizi kuhenda. Mwana wanje uri gukorera amafaranga ni ngombwa nyageho. Ni njyewe nakubyaye siwe yakubyaye. Ariko ibyo bintu ariko kukubwira nibyo kubesha njyewe se nabikora natinyuka kwerenga kubita umukazana nazavugira hehe none se kwa jari imana yanseka reka kumva ibyo ngibyo ni imitwe ari guteka ubwo ari gushaka ahubwo umubwire ko ngiye kuzazana na papa we papa wawe agiye kuzaza tube hano mu mugi sinzongera kugaruka mu giturage njyewe ubyumve neza kandi nukaza utinya kubwira umugore ibintu biri ku mutima wawe mubwire umubwirishe ukuri na papa wangiye kumuzana umukobwa wanjye urabona ukuntu yamaze kuberegwa eh wabibonye butera n'umuzungu ahubwo agiye kuza umugabo w'umuzungu sinsubira mu giturage naho mwazane imigozi mu nzirike sinzava hano ndamase ndagurubunjyane muri saro ndagurubunjyane sindakujyana gute koko umugore yarakaye hanze yarakaye se ni yarakaye n'umuntu ufuko wawe yarakaye njyana muri saro ndashaka inzara zanjye zise neza kandi baransiga ibyo nambaye nibyo bari busige njyana butera n'umushiki wawe umujyane ase neza Butera ngwino hano ese umugore wanjye aravuga koko yaravugiye kiko biramureba iyo ni imitwe yari gutekereza azakore nimba ari imiti baguhaye nimba ari imiti nzakujyana kwa shangazi wawe ujye kubiruka njyana muri saro njyana muri saro karamema tugende muri saro ukorera iki ukorera bidayimoni nakonje tugende eh tugende Ariko damase waretse uyu mugore wawe ukaza ukanjyana ko gwije ndaje mama ndaje ego niyo kora ahubwo mu minsi iri kuza ndashaka nzajye kuri siporo ngo umuntu yo yakoze siporo ndabwa saza vuba ndashaka nzarame nyigiti ndashaka iyo kora yambaye umugore wawe